Ikaze kuri wowe ukurikiye inkwakuzi nawe ugura inkwakuzi hirya no hino aho mugiye muri hagiye hatandukanye. Ni ukuri tubahaye ikaze muri rusange. Tugiye kuganira ku kibazo cya leta ya Iran ndetse na leta ya Amerika ndetse na leta ya Israel bamaze igihe barwana. Murabizi ko ibi byatangiye mu ntangiriro z'umwaka mu kwezi kwa kabiri niba nibuka neza, ariko murabona ko intambara nta cyerekezo muri rusange iragira, ntabwo irafata irangi. Bamwe barakubita ibisasa abandi bakabasubiza. Gusa muri Amerika ho hari ibibazo bikomeye cyane ko leta zunze ubumwe za Amerika icyo yashaka kugeraho biragaragara ko itigeze kigeraho igihe yateraga leta ya Iran, kuko yari igamije gukuraho ubutegetsi, ariko namwe murabibona ko byanze. Ni naho twamenye ko umuhora muzi buryo ucamo ibintu byinshi, kuko Iran yarawufunze natwe bitangira kutugiraho ingaruka. Ntabwo twari tuzi ibyo bintu, twabimenye kubera iyi ntambara. Rero muri leta zunze ubumwe za Amerika hari ikibazo cy'uko abategetsi baho nabo ubwabo ntabwo bari kumvikana. Ikibazo ni iki? Tugiye kuganira ukuntu nta musaruro ugaragara. Kuki Trump yatangiye gushidikanya ku nama z'abajyanama be ku kibazo cya Iran? Ibyo nibyo tugiye kuganira. Turaza kwifashisha inkuru ya bwiza.com. Ni mu gihe ubutegetsi bwa Donald Trump bwari bwitezweho gushyira Iran ku gitutu cyatuma yemera ibyo Amerika isaba ku bijyanye n'umuhora muzi, ku bijyanye n'uburyo Iran igomba kuyoborwa n'ibitwaro kirimbuzi ndetse n'ibindi nk'ibyo. Ibimenyetso rero biheruka gutangazwa n'ibitangazamakuru birimo ABC News byerekana ko muri White House naho harimo runtu. Perezida Trump ngo yatangiye kutanyurwa n'inama z'abajyanama be nyuma y'uko amahitamo bamugejejeho atatanze umusaruro yifuzaga. Ibi rero byatumye hibazwa ikibazo gikomeye. Ese ikibazo ni uko Iran yanze kugamburuzwa, cyangwa nuko Amerika ubwayo itaramenya ingamba zifatika zo kugera ku ntego zayo? Reka ibyo bintu tubiganireho. Reka duhere kuri iki kintu. Ubundi Trump yashakaga ibisubizo byihuse, ariko aza kubona birimo inzitizi. Amakuru ya ABC News agaragaza ko Trump yagaragaje kutishimira uko idosiye ya Iran iri kugenda. Mu nama rero z'umutekano zabereye muri White House, ngo yagaragaje ko amahitamo yari yaragejejweho n'abajyanama be atari gutanga igisubizo cyihuse cyangwa gihamye. Nubwo hari abatangiye gukoresha amagambo akomeye bavuga ko yaturitse uburakari, amakuru yizewe agaragaza ko ikibazo nyamukuru cyari kutanyurwa n'uko nta terambere rigaragara ryagezweho, aho kuba amakimbirane adasanzwe hagati ye n'itsinda rimugira inama. Iran rero nayo ku rundi ruhande ikomeje gukina umukino wo kutishyira ku gitutu. Mu gihe Trump we yashakaga ibisubizo byihuse ariko akabona inzitizi, Iran yo yakomeje gukina umukino wo kutishyira ku gitutu. Mu mezi ashize Amerika yakomeje gukoresha uburyo bubiri icyarimwe, birimo gukomeza ibihano bikomeye by'ubukungu no gukomeza igitutu cya gisirikare n'ubutumwa bukomeye bwo kuburira Tehran. Ibyo ni uburyo bubiri Trump yakomeje gukoresha, cyangwa se leta zunze ubumwe za Amerika zakomeje gukoresha. Ariko Iran nayo ntiyigeze ihindura umurongo wayo, ahubwo yakomeje kuvuga ko idashobora kwemera ibiganiro bibanzirizwa n'igitutu cyangwa iterabwoba. Ibi rero byashyize ubuyobozi bwa Trump mu mwanya utoroshye, kuko uburyo bwari bwitezweho gutuma Iran yoroshya imyitwarire butigeze butanga umusaruro wihuse. Igitutu cya gisirikare, ibikangisho ku bihano, ndetse no gukomeza n'ubundi bihano basanzwe bamaze igihe barafatiye Iran. Iran nta kintu na kimwe byigeze bikoraho. Yakomeje kuvuga ko itakwemera ibiganiro bibanzirizwa n'igitutu, kandi koko ibiganiro bibanzirizwa n'igitutu ubundi ngo ibyo biba ari ibiganiro. Iran rero yakomeje guhagarara ku mwanzuro wayo. Uko ibihe byakomezaga kugenda bimera gutyo, ni nako nabo abajyanama ba Trump nabo ubwabo batangiye kutavuga rumwe. Raporo zitandukanye zigaragaza ko mu buyobozi bwa Trump hatangiye kuboneka ibitekerezo bitandukanye. Hari abashaka gukomeza igitutu gikomeye kuri Iran, bavuga ko kugabanya igitutu byahatera amahirwe yo kongera kwiyubaka. Abandi nabo bakavuga bati igihe kirageze cyo gushaka inzira nshya z'ibiganiro, kuko igitutu cyonyine kidatanga ibisubizo bihagije. Bamwe baravuga bati ibyo byaba ari ugutsindwa abantu, mureke dukomeze dushyire igitutu kuri Tehran. Abandi nabo bakavuga bati ntabwo mureba koko byabananiye, nashyize baro hasi mugashaka inzira yo kurangiza ibi bintu ko mureba byananiranye. Urumva hagati y'abajyanama ba Trump nabo ubwabo harimo ibice bibiri. Rero iri tandukanye ry'ibi bitekerezo bitandukanye
niryo rishobora kuba ryaratumye Trump nka perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika asaba ko yazanirwa ubundi buryo bushya. Ikibazo kiri aho ubundi, kuki Iran idahindura imyitwarire? Abasesenguzi benshi bavuga ko Iran ifite impamvu nyinshi zituma idahutiraho kwemera ibyo Amerika isaba. Icya mbere, ubuyobozi bwa Tehran bushobora kuba bwifuza kwerekana ko budashobora gutegekwa n'ibihugu byo hanze. Kavuga iti kutuyoboreramo ntabwo bishoboka. Iki ni icya mbere Iran yifuza kwerekana. Icya kabiri, Iran izi neza ko igihe kigenda gihindura ibintu muri politiki mpuzamahanga. Avuge kandi koko burya igihe n'umucamanza mwiza. Uri igihe uko kigenda kiza ni nako rero ugenda witega ko ibintu biba bishobora guhinduka, kandi koko hari ibigenda bihinduka. Impinduka mu bihugu bikomeye, ibiciro bya peteroli, ibibazo byo mu burasirazuba bwo hagati, byose bishobora guhindura ibintu, kandi bikaba bishobora guhesha amahirwe Iran yo kugira ibiganiro, ariko noneho biri mu nyungu zayo cyane. Iran urumva ko iba iri gukina ikarita yayo mu buryo buri mu bwenge bwinshi. None ikibazo ni iki? Ese ikibazo kiri ku nama z'abajyanama cyangwa ku ngamba ubwazo, byo turabifata dute, turabitwara dute? Ikibazo ni ku nama z'abajyanama cyangwa ni ku ngamba ubwazo zifatwa? Ikibazo uko bigaragara, ntikiri ku bajyanama ba Trump ubwabo, ahubwo gishobora kuba kiri ku ngamba Amerika yahisemo. Igihugu gikomeye gikoresha ibihano, igitutu cya diplomasi n'igisirikare icyarimwe, ariko ntigihindure imyitwarire y'uwo gihanganye nawe, bishobora gusobanura ko uwo bahanganye yabonye uburyo bwo kubyihanganira cyangwa kubihinduramo inyungu za politiki. Ni icyo ngicyo bisobanuye. Niyo mpamvu Trump ashobora kuba yaratangiye kwibaza niba igihe kigeze cyo kongera gusuzuma ingamba zose zikoreshwa. Ko Iran imaze igihe yarafata ibi bihano, ni imyaka myinshi pe, ariko Iran ntibyayibujije gutera imbere, ntibyayibujije no kuyubaka mu gisirikare. Twibukiranye ikintu kimwe, Iran ifite uburyo iri kurwana mu buryo utamenya imbaraga zayo ahantu ziri. Uyu munsi bari kuvuga ko iri no gukoresha ibintu bya kera. Uyu munsi ari bwitangiye kuzana ibintu bishya. Ntawamenya rero umuvuno wa Iran. Niyo mpamvu gukomeza gutekereza, ariko nibyo abantu bamaze imyaka 40 na hafi senkani bihanganiye ibihano wabashyizeho, wamenya bishingikirije kugeza uyu munsi. Icyo ni ikintu gikomeye. None ikibazo ni iki? Niki gishobora gukurikiraho? Ikibazo naho kiri rero, harakurikiraho ikimwe nkwakuze, mukurikiye nkwakuze. Igishobora gukurikira, hari ibintu bitatu bishobora kubaho. Amerika ishobora kongera igitutu kuri Iran binyuze mu buryo bw'ubukungu cyangwa diplomasi. Ishobora kwemera ko ibiganiro byongera gufungurwa mu buryo bushya, cyangwa ikibazo kigakomeza kuba nta ruhande rugera ku cyo rwifuza. Ibintu bikarushaho kongera umwuka mubi mu burasirazuba bwo hagati. Ibyo ni ibintu bishobora gukoreshwa. Amakuru aturuka mu bitangazamakuru byizewe agaragaza ikintu gikomeye kurushaho. Perezida wa Amerika ntiyishimiye ko ingamba zari zitezweho guhatira Iran guhindura imyitwarire ziri gutanga umusaruro yifuzaga. Ntabwo rwose birimo biracamo neza ku ruhande rwa Trump. Ibi rero bishobora kuba ari ikimenyetso cy'uko dosiye ya Iran yinjiye mu cyiciro gishya, aho ikibazo kitakiri gusa uburyo bwo gushyira igitutu kuri Tehran, ahubwo kikaba no gushaka ingamba nshya zafasha Washington kugera ku ntego zayo, mu gihe uburyo bwari busanzwe bugaragara nk'uburi gukoreshwa butangiye kugera ku iherezo. Ni ukuvuga ngo intambara yaranze, ibihano byaranze, ubundi ibi byose byari bigamije gutuma Iran ipfukama, ariko byaranze. Intambara nayo biragaragara ko itari gupfukamisha Iran. Ubundi bari biteze ko igihe bateraga kino gihugu, bari biteze ko nacyo cyari guhita gisubiza kirasa kuri Israel, cyangwa se kikarasa aho Amerika
yari iri kukirasira. Ariko Iran ikintu yahise ikora, yahise ifata ibihugu bifite base military bases za Leta Zunze Ubumwe za Amerika, nabo batangira kuzirasaho. Ni ukuvuga ngo baguye intambara. Ntabwo rero Amerika yari yiteze ibintu nk'ibi, nta nubwo yari izi ko Iran ifite ingufu zingana kuriya zo guhita yagura. Iran ubona ko ari abantu b'abahanga kabisa. Rero iki ni ikibazo kigiye kujya mu mujyo mushya wo gushaka izindi ngamba, naho izi ngizi zaranze. Ariko ko mushaka ingamba nka Leta Zunze Ubumwe za Amerika, niko Tehran nayo irimo iragira ite, irimo irabireberega. So iki kibazo rero ukuntu kizarangira nta muntu rwose wari wabimenya, ariko biragaragara ko ibihugu nka China ndetse na Russia nabyo birimo birabireba. Korega buriya kwicaza gupfukamisha Iran ni nko kwinjira muri uriya muryango hariya. Tayari China iba yugarijwe, Russia nayo nuko, kuko bariya ni abantu basanzwe bari mu bufatanye na kiriya gihugu. Ikindi nanone uriya ni umuryango winjiramo hariya, usibye ko bari kumwe no mu muryango wa BRICS. Ibyo rero bikaba bishobora gutuma Regasha iyo batangiye gukubita umuturanyi, jya umenya ko nawe ari wowe ukurikiye. Korea ya Ruguru se urambwira ko batazayigeraho nayo? Bavugaga ko ndetse na Turkey niyo bagombaga gukurikira Iran. Iyo batangiye gushegesha cyangwa se kuguca amaboko, baba bashigaje kuguca umutwe. Rero iriya bloke ya hariya bayita Erazi. Iriya bloke ni nko kuyishegesha bakayica imbaraga. Iyo umuntu yamaze kuguca amaboko n'amaguru, kutaguca umutwe ni muwaba ariko kukugirira, ariko ubundi aba yakurangije. Rero China ubwayo ndetse na Russia na Turkey bishobora kutemera ko Iran igwa. Sinzi ukuntu bizarangira, ariko muri rusange Iran ntabwo ariyo kibazo hariya cyane gikomeye, nubwo nayo nk'igihugu ari igihugu gikomeye, ahubwo ikibazo ni iriya bloke ibicitse imbaraga. Bloke ya Erazi nicyo kibazo. Kwinjira iriya bloke bakayishegesha, ubundi niyo target, ariko biragaragara ko bisa n'ibyanze. Kandi murabona ko biriya bihugu nabyo ntabwo byiteguye kurekura Iran, nubwo Iran nayo atari agafu k'imvugo rimwe, ariko nanone Iran urumva iri kurwana n'ibisirikare bikomeye ku isi, Israel ndetse na Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Reka tubitege amaso. Ikibazo ni uko iyo intambara yabaye hariya nyine bitugiraho ingaruka twese muri rusange. Nawe dushyirire muri comment uko byumva, hanyuma turebe ese urabona bizarangira bite? Ese urabona Amerika intego zayo izazigera hite? Ese ubundi wowe wumva byagenda bite, cyane ko iyi ntambara nk'izi zibaye zidusigira ubukene cyangwa se zigatuma ibiciro ku isoko bizamuka, ntitubone ibintu bimwe na bimwe? Ibyo byose ni ingaruka nyine bitugeraho. Shyira muri comment uko byumva, hanyuma na bagenzi bawe baragenda bagusubiza, dutange kuko ibitekerezo biba bishobora kudufasha. Ese urabona twabikoramo irihe somo, bidusigira iki? Ibyo byose ni ibintu ushobora kubigira icyo uvugaho. Mukomeze mugire ibihe byiza. Kora subscribe aho hasi kugira ngo tujye dukomeza kubana.